Mu mujyi wa Verona, aho imihanda isanzwe isa n'ituje, hari inkuru itarigeze ituma isi ituza. Inkuru y'urukundo rukomeye rwabaye hagati y'imiryango itarakundanaga. Inkuru y'abakundanye bakaza no kubizira. Ni Romeo and Juliet, yanditswe n'umwanditsi w'umuhanga William Shakespeare. Iyi nkuru si amateka gusa y'abakundanye bagapfa, ahubwo ni indorerwamo y'imiterere y'abantu, amarangamutima yabo n'ingaruka z'urukundo. Verona yari igabanyijemo imiryango ibiri, Capulet na Montague. Wibuke no gukanda subscribe kuri iyi channel. Iyi miryango ntiyari ifite amakimbirane asanzwe gusa, ahubwo yari ifitanye urwango rwimbitse rutazwi inkomoko yarwo neza, ariko rwari rwarabaye umuco. Abana bavukaga basangaga urwango ari igice cy'ubuzima bwabo. Muri iyi nkuru yuzuyemo amakimbirane havutse urukundo rutateguwe. Romeo, umuhungu w'Umumontage wari usanzwe ari umusore w'umunyamarangamutima uhora ashakisha icyo umutima we wifuza, yinjiye mu birori by'umuryango w'Abacapuleti atatumiwe. Aho niho yabonanye na Juliet. Juliet ni umukobwa wari ukiri muto ariko ufite umutima ukomeye. Ntiyari azi ko uwo musore bavuganye amagambo make cyane rwose ari we uzamuhindurira ubuzima. Mu kanya gato nk'ako guhumbya, amagambo yahindutse indahiro. Indahiro isanzwe ariko ifite imbaraga ziruta urwango rw'imiryango yabo. Urukundo rwabo rwahise ruhinduka intambara hagati y'imitima ndetse n'isi yari ibakikije. Bashyingiwe mu ibanga, bizeye ko urukundo rwabo ruzahuza imiryango yabo. Ariko isi ya Verona ntiyari yiteguye kwakira ayo mahoro. Tybalt, ishusho y'urwango n'uburakari, yateje imirwano maze amaraso arasandara. Romeo, kubw'urukundo n'uburakari, yishe Tybalt. Tybalt yari ashatse kureba neza Juliet. Icyo cyemezo cyo kumwica cyahise gihindura inkuru yose, maze Romeo yirukanwa mu mujyi, urukundo rwabo ruhinduka urwo mu ntera. Juliet asigara mu marira yaterwaga n'igitutu cy'ababyeyi bamusabaga gushyingiranwa na Paris. Mu gihe isi yose yari imaze kumuyobera, ibintu byamuyobeye, afata icyemezo gikomeye cyo kunywa umuti uzamugira nk'uwapfuye mu gihe gitoya. Byari uburyo bwo guhunga Paris ndetse no gusanga Romeo, ariko iherezo ryari rifite indi gahunda ihishwe. Ahangaha hari hateguwe ubukwe bwa Paris na Juliet. Gusa Juliet yapanze uyu mupango, mu gihe yari ari kuwupanga yohereza ubutumwa kwa Romeo, ariko ntibwamugeraho. Iyo nkuru y'uko Juliet yapfuye amaze kunywa wa muti wari kumusinziriza yaje kugera ku mukunzi we Romeo. Icyo gihe Romeo yahise afata iya mbere maze aza kureba umukunzi we, asanga aho aryamye, akeka ko yapfuye maze anywa uburozi. Urukundo rwe rukangutse rusanga Romeo aryamye yapfuye, yanyweye icyo gicupa. Icyo gicupa yari yagiteretse iruhande rwe kugira ngo umubona wese ajye atekereza ko aricyo yakoresheje yiyahura. Mu by'ukuri kandi yari afite undi muti ku ruhande yanyweye umusinziriza ukamugaragaza nk'uwapfuye. Akibona ko Romeo yaje akanywa uwo muti, nawe yahise afata icyuma maze aracyitera, aho kubaho ubuzima budafite Romeo. Urupfu rw'abo bombi rwahinduye imiryango. Imiryango yabo yahuje ibiganza igihe barimo babashyingura, maze amahoro avuka mu marira. Ariko se ninde watsinze, ari urukundo n'urwango? Shakespeare yerekana ko urukundo rushobora kuba rwiza kurusha ibindi byose. Ariko kandi urukundo rushobora kurimburwa n'ihutiraho n'urwango. Yatweretse ko abana bashobora kwishyura amakosa y'ababyeyi babo. Yanatwibukije ko kandi amahoro ashobora kuza, ariko rimwe na rimwe akaza atinze. Romeo na Juliet si inkuru y'urukundo gusa, ni inkuru y'isi ihangana n'amarangamutima y'urwo rukundo. Ni inkuru itwigisha ko urwango rudafite impamvu rushobora gusenya ejo hazaza. Ni inkuru itubwira ko urukundo rufite imbaraga, ariko rusaba ubwenge, kwihangana n'ubutwari. Kandi kugeza uyu munsi, mu mijyi itandukanye, mu mitima y'urubyiruko rukundana ruhura n'imbogamizi zitandukanye, Romeo na Juliet bakomeza kubaho, si nk'abapfuye, ahubwo ni nk'isomo ridashira. Iyi ni inkuru y'urukundo rwabaye urumuri mu mwijima w'urwango, inkuru y'amarangamutima yarenze igihe ndetse azabaho igihe cyose. Ni inkuru itazigera isaza, kuko n'ubu ngubu turacyayibuka ndetse tukayigenderaho, tukayifata nk'icyitegererezo cy'urukundo.